Yego, Samweli we. Ndakumva nto. Sa nkongeza ku ijwi, simpaya ngutora neza. Ndakumva ntoni ntoni. Mumeze mute kuri uno munsi w'abakunzi? Ibintu byabonye ibyavyo, ariko twebwe byambuwe, ni ukuri kose. Nabona byagenze bite? Untore neza unumve nubwo ntari mu matora. Yego, ndakunda kunumva. Ndi Ngo gute? Simpaya nkumva, sa nkuzamura kuri volume, baravuze gute? Ndi nkikijaga. Gute kandi? Nika kurya umwana aza anyara ku buriri akabura amahoro. Niko kwisha. Nabuze amahoro kabisa, ndi Uwanyu manshi wari wanicishije urusaku muri ino minsi ishize ngo uzatembera, sinigeze nkubona, wiriwe mu nzu. Naramutinye ujya munyagwa azahagurukira muri litiro 2.5. Z'amata cyangwa? Z'amata, ni ukuri ukagira ni nk'imodoka. Inkokora afite gukozaho kwa murara uhwereye. Wohwera se? Hari umugabo ejo bundi wahwereye nk'uko bazasukira umuntu amazi, bamusukira agakoma, ajuka avuga ngo na keke. Ndakurahiye. Ako karawushutse, njewe n'uwaje twiriwe neza gusa, ariko urabizi ni kurya kwiwe. Wowe gutanga imyaka nta kibazo. Na nambwa ati turirwa mu nzu turya igisheke, ngo iryo ngiryo risubiza ahantu warikuye. Turangije turagenda, noneho turicara turarya. Igitangaza cyabaye, wari undi iruhande, yari inkoko niba ari zine, nicyo ntamenye, aje kuruka, yamaruka inkoko idakanjijeho byose n'amashara, ndango yari hafi kuza. Naho uwanje we yariye, yahoze akoresha ikanya, araruhatura umubi w'ikanya. Ndakura kandi uku usanga yagiye ahaye ku intoryi nzima Umva. n'injanga zigifite imitwe. Umugani wawe kurya wambwiye ngo sinzi wariye imineke atura umubi w'igisheke. Nawe ni nkuko yari ameze, wariye inyama agatura umubi w'ikanya. Hano noneho hari umubu undiye, ndangutera kanseri. Nabona. Ni kweli. Kurantora. Nagutoye, ni ukuri, nubwo utari kwiyamamaza. Yarantumye ku iduka agura abizi hashize ga ejo bundi yararusha, arambwira ati ampeza amajereka amakuru atatu ngo ngende mvome mu nzu harimo amazi, kumpaza gusa ngo ugende uvome no hanze n'ikibazo dutezanye imbere, yewe. Narakubwiye ngo iriya sakoshi uri mu gutwara bizorangira utwaye imari natanga. Reka tananumva nkana ningeze ku mwango. Wowe uranishe ngo wawe ngahagurukira muri itiyo zingahe? 2.5 z'amata. Ehe. Habe n'uriye ururenge. Sawa sandi, yewe ataza Naramubwiye ngo kunumva. azoshakwe n'abapfurere ubwo akunze amata cyane. Asandi, ngankorera kubw'umutuku. Asante cyane. Asandi.